Nyakubahwa Ministre, banyakubahwa mwese muteraniye hano mu nzego za gisivile n'iza gisirikare na polisi n'abatuyobora ku Mana bose bateraniye hano, baturage, rubyiruko, bana b'Inyange mu karere ka Ngororero, nagira ngo nanjye mbanze bashimire cyane shimira ubuyobozi bw'akarere bwifuje ko nifatanya namwe muri iki gikorwa gikomeye mu buzima bw'igihugu cyacu, ku mpamvu yuko ndi umunyarwanda nanjye, ariko ngira ngo mbwire abari hano yuko no muri Ngororero amateka yaho tuyasangiye kuko nahashatse umugore. Iki gikorwa rero cyo kutugezaho ku bwa kabiri, duhereye ku rwego rw'igihugu, leta yacu ikaba itugejejeho urumuri rutazima. Ni igihango kigize ubwa kabiri cyangwa kigize ubwa kenshi. Abaturage ba Ngororero dufite amateka mabi agenda ahinduka, tugiranye na leta yacu y'ubumwe, kuko kubona ari twe tubaye abambere mu turere ko kugezwaho urumuri rutazima mu byiza leta y'ubumwe yagiye itugezaho hamwe n'abandi banyarwanda mu karere ka Ngororero tudasigaye inyuma kandi twaragize amateka mabi. Biradusaba yuko icyo gihango tugiranye na leta yacu tucyubahiriza, kuko turasabwa rwose kugendera mu mucyo, kuko nicyo urumuri ruvuga. Iyo ugendera mu mucyo uvugisha ukuri, kandi iyo ugendera mu mucyo ufite no kutabona neza, uramurikirwa noneho ugahinduka ukaba umuntu muzima. Nagira ngo rero nk'uko nkunda kubivuga, naje muri aka karere nagiriyemo umugisha, nubwo habayemo ibibazo bikomeye cyane. Ngiye nk'umuntu mbabwire yuko dufite byinshi dusabwa mu karere ka Ngororero n'abaturage ba Nyange, kuko ubwo turi hamwe twese muri aya mateka mabi twahuye nayo ajyanye na jenoside yakorewe Abatutsi yatewe n'ubuyobozi bubi. Uyu munsi tukaba dufite leta imurikira abanyarwanda twese kugira ngo tugendere mu mucyo. Nimureke rero kubona badutekereza buri munsi, tukaba tubaba mbere mu turere, tube intangarugero mu bikorwa byose bijyanye no kubaka ubunyarwanda, no kubaka ubuvandimwe, no kubaka ubumwe bw'abanyarwanda, kubera yuko nubwo habaye amateka mabi mu gihe cya jenoside yakorewe Abatutsi na mbere yaho, ariko n'ubuhamya tugenda tubona hirya no hino muri aka karere, ndetse hakaza no kuba intambara y'abacengezi, bigaragara yuko hagenda habonekamo n'ubutwari. Urumuri rero rugendana n'ubutwari. Nimureke twese tube intwari, ugicumbagira tumufashe ahinduke, kugira ngo nk'uko iki gikorwa kiri mu kwitegura kwibuka ku nshuro ya 20 jenoside yakorewe Abatutsi, ndetse bigahurirana no kwizihiza ku nshuro ya 20 ingabo za RPF inkotanyi zibohora igihugu cyacu, zikabohora abarimo bacika kuri iryo cumu, zikabohora n'abari bicanye zikabagarura mu gihugu. Twebwe tube natwe umusemburo duhembe abahora badutekereza leta y'u Rwanda itavangura, hatazagira umunyakibirira, umunyanyange, umunyangororero wongera gutatira icyo gihango kuva imyaka 20 ishize kuzageza igihe u Rwanda rwacu ruzakomeza kuberaho mu bana bacu n'abuzukuru bacu. Insanganyamatsiko yo kwibuka mu byo twitegura ku itariki ya 7 Mata mwaka 2014 iratubwira yuko tugomba kwibuka twiyubaka. Harimo ibintu bibiri bikomeye
kandi bijyanye n'igikorwa cy'uyu munsi. Iyo wibuka, turibuka jenoside yakorewe Abatutsi, baduhaye amezi 3 yo kwitegura kugira ngo tuzibuke neza. Iyo bibuka ikintu icyo ari cyo cyose nkaswe nk'iki gikorwa kiremereye tuba twibuka cy'abacu bapfuye bishwe urw'agashinyaguro, icya mbere nuko tugomba kwemera ko habaye jenoside yakorewe Abatutsi, abo bishwe tukabasubiza agaciro k'abantu, k'umuntu, kuko bishwe urw'agashinyaguro kandi bazira ubusa. Tukita ku bacikacumu kuko bafite ibikomere bitandukanye muri ibyo bihe byose banyuzemo. Tugashakisha imibiri y'abishwe muri jenoside kugira ngo muri kiriya gihe tuzaba twibuka tubashyingure neza mu cyubahiro tubagomba. Iyo bigeze rero muri Ngororero tubisabwa inshuro nyinshi cyane, ariko nk'uko twongeye kubivuga no mu mwaka ushize twibuka, ndagira ngo muri iki gihango twongeye guhana na leta yacu tuzibuke twese twamaze kwerekana aho imibiri y'Abatutsi bishwe muri jenoside yajugunywe kugira ngo tuyishyingure mu cyubahiro. Tuzirinde Banyangororero, tuzirinde Banyarwanda ibikorwa byose byongera bikazamura ingengabitekerezo ya jenoside, cyane cyane n'igihe turimo kwibuka. Ubundi ntibyagombye no kubaho na rimwe, ariko bitera akababaro n'agahinda kenshi cyane iyo dutangiye kwibuka muri Ngororero, hirya no hino mu gihugu. Abanyarwanda bahabwa icyizere na leta y'ubumwe, Abanyarwanda bahabwa urumuri na leta y'ubumwe, nabo bakiha urumuri mu bikorwa byabo bya buri munsi, bagasubira inyuma, bagasubira mu bikorwa by'ingengabitekerezo ya jenoside bijyanye no gutema inka, bijyanye no gutoteza abacikacumu. Kandi ubundi intego yabaye yuko muri icyo gihe ahubwo turifatanya nabo kugira ngo bashobore kubaho neza. Ubwo rero twebwe Abanyangororero muri iyo ntego no muri icyo gihango duhana na leta yacu, ni ukuvuga ngo ntibizongere kubaho ukundi, ntibizongere kubaho mu Rwanda ukundi. Noneho icyizere turimo kwiha mu myaka 20 iri imbere, tuzasigare tuvuga ngo turimo kugenda dufatanya, dufasha umunyantege nkeya, dusaba yuko wakoze icyaha rwose muri uru rumuri tumucaniye, leta yacu cyane y'Abanyarwanda twese, nawe rusange asaba imbabazi y'ibyo yakoze, kandi azababarirwa nk'uko leta yacu muri gahunda y'ubumwe n'ubwiyunge duhora tubitangaza kandi tubivuga, nk'uko abacikacumu bahora babivuga, nk'uko abatangabuhamya batandukanye babivuga. Abantu bari kwizirika mu mwijima, mu mutima wabo urumuri rwamaze gusesekara mu gihugu cyose no ku isi hose, kandi abantu biteguye kubafasha kugira ngo babe Abanyarwanda, tube Abanyarwanda nk'uko igihugu cyacu cyinjiye muri gahunda yo kuba Umunyarwanda kuva urugamba rwo kubohora igihugu rutangira muri 90. Tukaba tugeze ahantu hashimishije uyu munsi, ariko dushaka gukomeza kugenda ngo tugere 100%, kandi dutegurira abana bacu n'abuzukuru bacu. Kwiyubaka rero uvuye mu mwijima wa jenoside yakorewe Abatutsi, leta y'u Rwanda yarashyizeho gahunda zitavangura, zibwira Abanyarwanda ko nta uvangura undi, ko abantu bose bafite uburenganzira bumwe. Tumaze gutera intambwe mu iterambere mu ruhando mpuzamahanga. Umunyarwanda akaba asigaye agenda yemye, nta umubajije ubwoko bwe, nta umubajije aturuka. Turagomba kubyishimira ko turiho, twavuye mu mwijima, turi mu rumuri, turiho, turamurikiwe, dufite ubuyobozi ku isonga nyakubahwa Perezida wa Repubulika uturi imbere. Nimureke twe kubyanga, nk'uko nabibabwiye ubushize, turi muri gahunda ya Umunyarwanda.
twe kuba abarezisita mu guhinduka, tube abantu bashobora guhinduka. Niyo waba warakoze nabi ushobora guhinduka iyo gahunda nziza zihari zituma uhinduka ukajya mu bandi. Iyo niyo twiyubake twiteza imbere. Ariko ntushobora kwiyubaka ufite ibintu bikugundira ku mutima, ufite ibintu wakoze udashaka kuvuga. Habiriya uriya musaza rwa Musere baravugaga, niba atwara umuntu wamwiciye abana, ufite umuntu wamwiciye abana akamuvana Karongi akamugeza hano, n'umuntu atamubwira ati umbabarire yenda tuzabisubiramo, ariko ndizera ko hagati urugendo rurerure abantu baciyemo yabishoboye, byaba ari ikibazo. Ariko ndizera ko nibura umugejeje inaha yakubwiye ati urakoze, kuko ugomba gushima niba ufite ikintu kikuremereye. Iyi gahunda nziza rero turimo tugomba kuyemera tukayishima kandi tukayikoraho kugira ngo tubeho neza nk'abanyarwanda bafite ubuzima bwiza nubwo twahuye n'amateka mabi. Kugira ngo ndangize mpereye ku rugero rwa Fanuel, ababyeyi n'abanyarwanda baca umugani ngo uburere buruta ubuvuke. Nitwigishwa neza, tukigisha abacu neza, tukigisha abaturage bacu neza, tukigisha abo tuyoborana neza, rwose guhinduka biri mu muntu ugana mu nzira nziza. Hanyuma abana bakadusaba ngo uko muturera niko tuzakura. Niba dufite politiki nziza y'ubumwe n'ubwiyunge ireba buri munyarwanda, ababyeyi nibigisha abana babo neza, babite abanyarwanda kandi abigishe kuba abanyarwanda. Kuko nubwo hari amateka yabaye muri iki kigo turimo, nk'uko twari dusanzwe tunanabizi, Fanuel yatubwiye neza kandi umuntu abisubiye inyuma neza akabyumva, ukuntu abayobozi b'iri shuri bahuje n'ubuyobozi bwiza bw'igihugu, kandi ari igihe gito tuvuye muri Jenoside yakorewe Abatutsi, bahuje n'ibyo bemera n'ibyo bashaka kugeza kuri urwo rubyiruko. Batuje abana ba hano kuba abanyarwanda muri gahunda yari iriho, kandi bari bararerewe mu mateka atandukanye nk'uko yavuze yari akuze. Nimureke rero muri iki gihe tugiye twitegura kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi ku nshuro ya 20, kandi kuko tugomba kwiha icyizere, kuko u Rwanda rwari rwazimye ariko u Rwanda ntirwapfuye, ababishakaga bashaka ko rupfa. Twibande no ku rubyiruko, twe kurushora mu byacu bibi tutarahindukamo nk'abantu bakuru, ariko natwe niba hari uhari twihute mu guhinduka kugira ngo dusange urumuri rwe kuducanira ngo turwiyime, kandi urumuri ruhari. Urumuri batwereka rujyana n'ubuyobozi bwiza, rujyana no guca akarengane, rujyanye no gutuma abantu biteza imbere, rujyanye no gutuma abantu bakundana, rujyanye no gutuma abantu bafatanya, kubera ko turi abantu, turi abanyarwanda, kandi turagomba kubaho neza nk'uko abandi bantu babaho neza. Muri Kibirira tugira umwihariko muri gahunda zose z'igihugu no muri Ngororero, duhereye ku ishyirahamwe rihuza abacikacumu ba Jenoside yakorewe Abatutsi n'abayikoze banyuze mu nzira bagomba kunyuramo bakajya mu buzima busanzwe bw'abanyarwanda, ko tugira imyumvire myiza. Nzahora mbisubiramo, tugira imyumvire myiza mu byo dutoza byose byiza, hanyuma duhindure nk'uko biteye, kandi dukomeze u Rwanda rwacu paradizo, tuzaraga abana bacu n'abuzukuru bacu, u Rwanda rwacu ruzira Jenoside, u Rwanda rwacu ruzira umwiryane, ariko u Rwanda rugizwe n'abanyarwanda barwubaka, bakarukunda, bakaruteza imbere, tukaba urugero mu mahanga. Kubera yuko aho tugeze uyu munsi ku nshuro ya 20 nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi, abanyarwanda
uhereye ku ngabo zari za RPF inkotanyi zabohoye igihugu n'abanyarwanda muri uyu munsi ni twebwe abanyarwanda tugejeje u Rwanda aho rugeze yego dufatanyije n'abaterankunga batandukanye ariko icyambere uruhare rundi ni urwacu nk'abanyarwanda muri gahunda ya Ndi Umunyarwanda rero buri muntu wese yumva uruhare afite rwo kumva impinduka igomba kuba kuri twese kugira ngo dukomeze tujye mu nzira imwe igana iterambere, inzira imwe igana igihugu cyiza cy'u Rwanda rw'abanyarwanda abasokuruza bacu baturaze natwe tuzaraga abandi. Ndagira ngo bashimire n'imigisha y'Imana dusanze aha ngaha ariko kugira ngo mutaza gutoha kandi abantu bashobore kuza gutaha neza, nagira ngo mbashimire ariko nongera kwibutsa abanyengororero dusangiye ubuzima nk'umunyarwanda umwe mu banyarwanda miliyoni 11 duhagiye ihango na leta yacu ku bwa kenshi tubaye aba kabiri dukurikiye urwego rw'igihugu guhabwa urumuri rutazima. Twirinde akantu kose twakora nk'abaturage ba Ngororero kugira ngo hagire hari umuntu yaba aturutse hanze yaba ari mu gihugu washaka kutuzimiriza urumuri dusangiye twese nk'abanyarwanda, kubera yuko nk'uko twabibwiwe ruzazenguruka igihugu cyacu hanyuma ruzasubire ku gicumbi cyarwo i Kigali umunsi tuzaba twibuka ku nshuro ya 20 jenoside yakorewe Abatutsi. Ndabasaba kuzitabira ibikorwa byose bijyanye n'iyi gahunda, ndabasaba n'abanyarwanda bose kugira ngo ibyo dusabwa gukora kugira ngo kwibuka ku nshuro ya 20 bigende neza nk'uko byagiye bigenda byiyongera tubikore kuko nitwe tubyikorera, kandi buri muntu wese azishimira yuko u Rwanda rwacu rumeze neza nta kindi gihembo azaba ategereje. Nagira ngo rero mbashimire mbifurize umugoroba mwiza, ariko iyi gahunda tuyishyire ku mutima tuyishyire mu bikorwa ibi yacu kuko biratureba nta n'undi bireba atari twebwe abanyarwanda mbere yuko bireba abandi bantu. Nagira ngo rero mwese banyakubahwa abaturage mwese muri hano nongere mbashimire, ariko kubera yuko tukiri ku itariki ya 10 z'ukwezi kwa Mutarama, reka ndangize nkomeza kubifuriza umwaka mwiza mushya muhire, umwaka w'2014 muzawugiremo amahoro amata n'ubuki, murase ku ntego uko tubyifuza mu bikorwa byose kugira ngo dukomeze twibakire igihugu tuzahore tubiririmba iteka ryose. Murakoze.